ko wagiye ukibagirwa umukunzi wawe kandi yagukunze urukundo rukomeye niki wamuburanye none se ko wagiye ukibagirwa umukunzi wawe ariwe Yesu nukwima yagukunze urukundo rukomeye niki wamuburanye niki wokabyara niki Waburanye Yesu kwafita byose mu kiganza mwabantu none se ko wagiye ukibagirwa umukunzi wawe Sabya amafaranga irayaguha uyisaba ubuzima bwiza irabikora nta kitakoze uyisaba kubyara ugaheka yarabikoze ukose uhabana wamuburanye niki Indirimbo irarangiye mwabantu.